rero hari inzozi zishobora kubaho zishobora kukwereka ko muri wowe harimo ikintu yakuremanye Imana talenti izagukiza, ariko kubera ibihe, ubwoba, naho wakuriye ndetse no kutabyiyumvamo ukumva nyine uzapfa utyo, ukumva uzapfa muri ubwo buzima. Ariko hari igihe Imana ica mu nzozi ikakubwira ngo hari inzozi ngiye kukwereka, ngiye ubwanjye nta muntu mbajije, ntawe nyuzeho, kuko nturi bumburanye. Izi nzozi zizakwereka ko ugiye kuzakiruka mu muntu ugize gute udasanzwe. Yesu nashimwe. Amen. Yego, tubahaye ikaze kandi turabakiriye mu kiganiro cyacu cyiza. Abakunzi ba Hebron TV tubahaye ikaze, turabasuhuje, abandi turabaramukije, turabakiriye. Amen. Mushumba namwe tubahaye ikaze. Nukuri murakoze. Yego, kandi turabashimiye ko mwabashije kuboneka uno munsi. Amen. Yego. Uyu munsi rero reka nangire dushima. Mbere na mbere mbanze nshimire mwebwe mudahwema gukomeza kutuganeza ku bintu biduhindurira ubuzima kandi bitwigisha byinshi bigenda bitwubaka. Ku bantu twatanganye n'ibiganiro hari impinduka twagize mu gusobanukirwa ibyo ducamo, gusobanukirwa inzozi, gusobanukirwa ibintu byinshi twagonaga nabyo tutazi, kandi mu by'ukuri byatugezeho, byatubereye iby'akamaro. Dutangira bino biganiro, ndibuka ko twavugaga ko ari ibiganiro bigamije gusobanurira abantu ubuzima bwo mu buryo bw'umwuka, cyane cyane bigakora ku matopika tutabasha kubona cyane mu materaniro cyangwa n'ahandi hantu, kandi ubona ko biri gutanga umusaruro mwiza. Urugero, hari nk'umuntu wanditse kuri YouTube ejo witwa Kyle Lead, yanditse ngo Pastor God bless you, kuva mwatangira gukora ibi biganiro byaramfashije, hari ibyo mbona nkahita menya icyo bivuze, cyakoze mwanyigishije menya uburyo nzajya mbana n'abandi. Undi witwa Mukandayisenga Alphonse yanditse ngo Mushumba courage, sinyisobanuza, ubwo ni inzozi, sigaye ngutegereza ukansobanurira. Wow. Urumva ko rero ibiganiro mu by'ukuri bigenda bifasha abantu benshi, si twe gusa. Ubu ngira ngo nuko uko handika bakeya, ariko abantu benshi ibiganiro byarabafashije. Nagira ngo tugushimire rwose. N'abaca mu gikari bakanyandikira kuri WhatsApp yanjye bakambwira ko ibintu ari byiza. Kandi mu muco nyarwanda gushima ni byiza. Muco wacu gushima ni byiza. Yego. Buriya Petero cyatumye ahindurirwa izina, uziko buriya yashimye Yesu. Yabwiye ngo ibintu byose wakoze nkabigereranya, ntabwo uri umuntu usanzwe, ahubwo uri Kristo, umwana w'Imana. Yesu ahita amuhindurira izina. Rero gushima kimwe mu bintu Imana ikunda, no kuyishima. Yego. Ntabwo turi hano kugira ngo abantu badushimire, ariko banadushimiye ntacyo bitwaye. Yego. Kubera ko ni courage, ni ukudutera umwete, ni no kutwereka ko ibintu turimo babyumvise cyane. Nk'umwarimu wanyigishe primaire mu wa 5, iyo duhuye, arashaje ubu, nariho ariko arashaje, ariko iyo duhuye ndabizirikana, kandi iyo mbizirikanye ndabimwereka, kuko ibintu yampaye mu wa 5 si primaire, n'ubu biracyari mwaha byose uko yakabimpaye. Ni umwarimu wanyigishije neza kweri, anyigisha neza, ampa ibintu numva mpaye ubuzima. Si mu wa 5 primaire se. Yego. Ariko ndamushimira kuko uwo mwaka mbereho gato, mbere mu yindi myaka numvaga nyine niga nyine biraho bimwe by'abana, ariko mu wa 5 narakangutse, noneho ngira intego kuba ngiye kwiga. Noneho nyine yarankango, yampaye ubuzima butuma nkanguka, ndavuga ngiye kwiga, kandi numvaga nzagira ubwenge nk'ubwe. Yari umuhanga cyane, ni umuhanga n'ubu. Iyo duhuye rero namushimira nkagira
nkanabimwereka ko namushimiye. Rero gushimira ni umuco mwiza, buriya gushimira ni umuco mwiza cyane. Reka tubashimire abo bantu, hanyuma ariko kandi tunashimire n'abatugaya, kuko nayo na challenge ni nziza. Burya ari ibiganiro mu Kinyarwanda bitangwa ibiganiro mpaka, iyo baga bari ahantu mu gacaca gucoca amagambo, hazagamo n'ibiganiro mpaka, aho niho bacoceraga umuntu uvuga ibitari byo, umuntu uvuga ibiri aho ngaho, ariko abamucocaga nabo naba bifiteho ubumenyi, ibyo bamuhugura, ibyo bamugira gute na bifiteho ubumenyi. Rero abatugaya nabo ni challenge baduha kugira ngo turenge ngo twakosora iki, byagenda gute, byamera gute. Nabo no kubashimira, murakoze. Abatugaya ariko bo hari akantu mbakosoraho gatoya. Kugaya ni byiza, ntabwo tubyanze, ariko ni byiza ko washyiramo discipline. Gutukana, gushinja, amagambo mabi, ntekereza ko atari ibintu bikwiye kuturanga nk'abantu. Tureke n'abantu b'abakristo bakijijwe n'abantu basanzwe, si umuco mwiza. Ni byiza ko tubimfura, nimba n'icyo uvuga ko abantu bakosora, ntutukane, ntushinja abantu, wivuge neza muri discipline. Niko ntekereza. Christian umuntu atanga icyo afite. Rodrigue umuntu atanga icyo afite rwose. Nta muntu utanga icyo adafite, ibyo nibyo afite, sibyo? Buriya akuzuye umutima agasesekara ku munwa, umuntu atanga icyo afite. Rero wisaba umuntu ikintu adafite, ahubwo mubwira uti byibura se ntiwajya kwiga ukiga ukuntu basubiza. Ariko ntago umuntu ujya gusubiza kuri YouTube gutya obvious, ni umuntu mukuru si umwana. Ibyo nibyo afite bimushakamo, ibindi ntawe ugorora ikijumba. Twikomeza. Ese umuntu ugorora ikijumba ntabwo bishoboka. Nibyo nibyo afite. Ubwo niba yarakuze ariko bamubwira, niba yakoze, hari n'igihe muri quartier anarimo wenda bamwita umunyabwenge, akaza no kudukritika, nta kindi kintu afite. Yego. Hari n'igihe nyine umuntu akora comment ukabona nta n'ubumenyi nabucye afite kuri ibyo binavuzeho. Ni mu gicuku nyine, ni wa wundi uvuga gusa, cyangwa akanavuga muri introduction. Ubundi umunyabwenge arabanza kumva, kongera kumva, akongera kumva, bwa gatatu nibwo abona kugira icyo avuga, ukaba yumvishe neza. Yego. Urakoze. Dukira aho ngaho rero, reka dushimire n'umuntu witwa Binangawina. Yanditse ngo I'm so touched by these words of wisdom. May God bless you, the team, Pastor Christian Rodrigue. Yitwa Binangawina, katumushimire ko nawe yadushimiye. Mushumba rero, mutwemereye ngira ngo twatangira na topic y'uyu munsi. Yego. Uyu munsi ku muntu ugiye kumva neza iki kiganiro tugiye kuganiraho, kirasiga kimuhaye umurongo w'ubuzima, cyangwa se direction y'ubuzima, cyangwa se andi merekezo y'ubuzima, kandi mu buryo bugiye guhindura amateka yiwe. Yego. Uyu munsi ngiye kwifuza ko mushumba tuganiriza ku nzozi umuntu ashobora kurota zikamugaragariza ko afite impano izamugira igihangange, impano izamugira umuntu udasanzwe, impano izamugira umuherwe, impano yaremewe kizamutunga, ariko mu by'ukuri akaba atabisobanukiwe. Akenshi abantu tubayeho dukora ibintu byose dukora bikanga, atari uko tutagerageje, ahubwo ari uko turi kugerageza gufitinga cyangwa se kwisanga, cyangwa se sinzi ijambo nakoresha, mu bintu bitaturemewe. Kandi mu by'ukuri mwatwishije yuko buri muntu wese afite impano Imana yamuremanye, cyangwa se ingabire, cyangwa se talent, nimba ariko nabivuga, ku buryo uwo muntu yayikoresheje bimworohera cyane guhita agera ku iterambere, cyangwa se agera ku byo yifuza byose. Nanone kandi twabihuza n'inzozi, kuko akenshi mutubwira ko inzozi ariho Imana ibasha kuvuganira n'umuntu hagati yiwe n'Imana ubwabo, na wundi muntu wajemo hagati. Hari igihe umuntu umushumba abyuka yarose inzozi, ariko akumva izo nzozi mu by'ukuri ziririyo, cyangwa se nizo za nyazo kuruta ubuzima asanzwe abamo. Yego. Cyangwa se inzozi wazirota, wabyuka ukumva byanga byakunda hari ikintu zishaka kukubwira runaka,
ntuhita ukimenya ariko kikaba gihari ukaba ubyiyumvamo ko gihari. inzozi akenshi uhita unakanguka cyangwa se ntuzibagirwe niyo wakongera ugasinzira. uyu munsi rero nagira ngo mudusobanurire ku nzozi umuntu ashobora kurota Imana ikaba iramuhishira ko burya ari umunyemana ukomeye cyane ariko ataramenya neza ko ari umunyemana. ariko mbere y'uko mudusobanurira aho ngaho ndagira ngo mubanze mutubwire ese impano ni iki, imaze iki mu buzima bwa muntu, ni iki yamufasha. noneho ngira ngo n'ubutaha tuzavuga ku kuntu umuntu ashobora kumenya impano ye cyangwa ingabire ye cyangwa se talent. murakoze. Imana igumugisha cyane, ubajije neza akurabaza pe abaza kweri. Reka ndashe ku ntego rero byo bita ngo ni specific kuvuga ibintu uko biri. Impano ni iki? Impano ni ubuzima Imana iha umuntu buzamugirira umumaro. urumva kubera ko impano ziri mu buryo bubiri. hari ibyo bita gift, kugira ngo bakoresheje icyongereza. hari ibyo bita gift, hari n'ibindi bita talent. rero icyo mvuze ni impano cyangwa n'ubuzima Imana iremana umuntu buzamugirira umumaro, nicyo bita talent. Gift ni ikintu Imana ihereza umuntu atari afite, kimufasha kubaho cyangwa kigakuza icyo asanganywe. yego. rero Imana yaremanye umuntu wese ku isi talent, ubuzima buzamubeshaho, ibikorwa bizamubeshaho ariko bimuhishemo. yego. ibyo bikorwa bimuhishemo imbere. akenshi bigenda byimanifesta mu buryo bugiye butandukanye. hari igihe bwimanifesta rero cyangwa ubwo buzima bwigaragaza ariko bijyanye n'ahantu ari bugatsikamirwa. ntanamenye ko bizamugirira umumaro, ntazamenye ko bizamubeshaho cyangwa bikamugira umukire. mbere yuko nkomeza, mwemera ko abantu bizera Imana ku isi bashobora gukira? mwe niwo ndabaza turi kumwe hano cyane. mwe murabyizera cyane. rero ntabwo nza kuza gusobanura kuri prosperity kuko murabyemera. niyo mpamvu iyo ubu tugiye kuvuga ku bukire, ko Imana itanga ubukire, ko Imana yaremanye ubuzima umuntu bushobora kumukiza, sibyo? niyo mpamvu umuntu turi kumubwira ngo akenshi iyo tuvuga kuri prosperity, ku bukire, abantu baducira imanza, sibyo? yego. abenshi kandi baducira imanza, kandi nabonye abantu baca imanza nta kintu baba bafite. baranyica noneho ariko Bibiliya yavuze ngo ugatinya umuntu wica umubiri. Baba tuzatege urushaka kwica umubiri akica n'ubugingo akabejugunya Gehinomu. akenshi uzare umuntu ukiriteka ibintu nk'izi nyigisho nk'izi cyangwa zivuga ubuzima busanzwe, ni ukuri nta kintu aba afite. ntabwo simbizi ariko nawe ababayeho mu buzima bwa Mana mfasha. yego. niyo mpamvu Imana itanga ubukire, ariko nkanibaza uyu muntu utemera ko Imana itanga ubukire ariko twumvira ku kivovo. ubu yamanuye umutumba w'insina yawuteretse imbere, niho arimo kudukurikiranira. ubu yatemye cya giti kiwabo mu ishyamba, nicyo yateretse imbere kudukurikiraniraho. ari kudukurikiranira kuri telefone. yaguze iki? amafaranga. yateye haleluya hazamo wifi. aha. yagiye agura wifi, agura amadatas, none arimo aradukurikira. bandoze ngira ngo. yego. sezi zo data ubundi. yego. byose ni kimwe. none se ntiyabiguza amafaranga? nese ubwo si umukire? kera uzi kera telefone zikiza hadutse umwuka mubi ngo ni ibintu by'ibinyakuzimu. abantu mubyibuka muri telefone zadutse hano mu Rwanda muri za 2000 kuzamuka gutyo za 2002 n'izindi. abantu batangira kujya babasansibiriza ngo ni ibinyakuzimu, ibyo bintu ngo ni ibinyakuzimu, batangira kuzitunga gake gake, zaje ari gatushe. noneho haza smartphone zije bati ni ibinyakuzimu, iyo ushyizemo fingerprint amaraso yawe bayatwaye, ubuzima barayajyanye. none muzatugarukira amaherezo muzatugarukira. babyiswara ngo pole pole ndiyo mwendo. so rero iyo tuvuga ngo Imana itanga ubukire, Imana ibampera ubukire. Imana itanga ubukire, Imana ibampera. nese Yesu kuki atabanje kuza mu isi Imana itararema ibiryo?
ngo muvuge Yesu mbere yuko aza ntihabanje ibiryo mu isi. Ntabwo Yesu yamanukanye ibiryo. Yesu yaje hasanga ibiryo kandi yararyaga akananywa. Hari documentaire nasomye narebye mu minsi yashize ivuga ko burima kugira ngo Yesu aje hari n'ibikorwa remezo byagomba kubanza gukorwa. Imihanda azacamo, uburyo azajya agendamo, insengero zazihuriraho abantu benshi. Hari ibikorwa remezo Imana yabanje gutegura kugira ngo bikorwe muri cya gihe cy'imyaka 400 yaracecetse mu bantu kugira ngo Yesu naza umurimo azakora uzamworohere kubera ibyo bikorwa remezo. Urumva n'ibyari gukorwa nta mafaranga, ntibishoboka. Ibyo byose ni ubutunzi, nta mafaranga. Rero dukeneye amafaranga, dukeneye ubukire kugira ngo ni ministeri ya Yesu itere imbere. Sibyo se? Yego. Njya numva hari n'abantu badutuka ngo abapasiteri bubu ngo n'amafaranga ngo n'abesikoro ngo niki. Ariko uyu murimo muri iki kinyejana twawushobora tudafite amafaranga. Oya. Rero mujye mwihangana. Iyi mikrofone yonyine nese mikrofone yonyine igura ngahe? Ntayiguza 500 gusa ntabwo nibuka neza ariko ntabwo ari musa 500. None se niba dushaka kugura mikrofone ingana gutya kugira ngo ijwi risound kandi uburivuga nabi wenda nateretse aga telefone hano imbere mutindi hari umukene banza nawe Imana igutabare, banza nawe Imana kuzamure, kandi urabona amatara hano araka. Reba iyi protocol yose iraha, iyi decoration yose iraha. Ubu hari umugikara urahaze dore ubwirato dore umwijogonyoro, abantu tuzabagire duti Imana duha amafaranga dutera imbere. Amen. Iyi ministeri muri iki kinyejana cya AI ntago wayishobora udafite amafaranga. Muri iki kinyejana, muri iki gihe cya nyuma cy'isi kirimo abanyabwenge, ntago twagishobora tudafite ubukire, amafaranga. Ntibishoboka. None si iyi kamera twarayitoraguye. Mubanze muvuga ubwami bw'Imana. Waruzi ko Yesu muri ministeri uretse barazira ntumwa 12 tubona muri ministeri harimo abakire bayisupportinga, bayisponsoriza. Harimo aba sponsors benshi babakire bavuga kwa bakorera kwa Herode, amafaranga bayavanaga ibwami mwibanga bakayizana nijoro. Yesu mu gitondo akaba ari mu mwuka. Ugira ngo Petero ntiyari kumuzamuniga n'ifuro? Petero yaza kwicwa n'inzara kabiri. Yari kuzanigana Yesu ifuru. Bituma rero ministeri Yesu isupportingwa n'abakire. Yego. Bari hari mu gice cy'umunani muri Luka. Rero mbone no gukosora abantu banga bakire sa abantu. Imana ibangirira abakire noneho ndiyo ko muhinduka ibikoko. Njye ntirugwenya nkabwira abakristo ngo uyu munsi uramutse ufite miliyari y'amadolari kuri konti, Imana yarwara ikirungurira. Ahubwo wakorera Imana neza. Imana ibamugisha. So rero hari ibintu Imana yaduhizemo, Imana ikuza ikabisupportinga, ikabishyigikira, bikatubyarira ubukire. Iyo ni talent. Wampaye ubuhamya, Rodrigue yampaye ubuhamya. Yabyirutse iwabo babona akinisha ikoranabuhanga, akunda ikoranabuhanga. Bamugurira imashini, arya bayimuguriye ku myaka ingahe Christian? 14. 14 hari umwana utunga imashini. Ariko barareba baravuga ngo uyu mwana afite talent yo gukoresha ibintu by'ikoranabuhanga. None uyu munsi ntibikugaburira cyane. Televiziyo za nani nazimaze. None dore uyu munsi ubona byaguhaye n'imodoka, byaguhaye ubukire, byo byagukijije. Rero naticaga barazaga akabenge bakubita ati niba byinshi nawe ndabyica. Ngo barabirebye bati ibi bintu reka tubisupporting. Iyo ni talent Imana yakuremanye. Iyo talent rero Imana n'ubuzima Imana yashyize muri wowe bukihishe mu bantu kugira ngo uyu munsi basobanukirwe ko babufite, noneho babukoreshe. Imana ibusupporting. Hari igihe rero bwihisha mu bantu iyo mpano cyangwa iyo talent, ubwo buzima buzabakiza bwihisha mu bantu bijyanye ntibabubone, ariko bijyanye naho bavukiye nuko bakuze. Abazungu bita kuri talent kurenza ubumenyi. Bita kuri talent cyane. Bareba umwana ibintu akunda gukinisha nibyo bamwoherezamo. Bareba umwana ibintu akunda nibyo bamwoherezamo. Bareba umwana mu bintu agira nibyo bamwoherezamo. Kandi hano mu Rwanda turabigira, n'ahandi muri Afurika turabigira. Wenda nuko sinzi kibura, ariko ujya kubona ukabona nk'umwana mu cyaro arabyutse apfunditse. Cyane twaga dukora telefone
mu rudodo no mu kibiriti. yego Urabyibutse? Ndabyibutse Ukazirika akadodo kaba gafite nka metero 50, wavugira mu kibiriti umuntu akakumva. Yakajyanye iriya ni talent y'ikoranabuhanga, wenda yaburaga support. Nabonye umwana mu cyaro, ngira ngo ntinangije na senior 6, yari umwana ukiri muri primaire, yakoze radio mu bijerekani, arapfundapfundikanya mu bijerekani, mu bidomoro, mu radio bwashaje, akora radio ya karitsiye. Antena akajya yimanika mu giti kigikura. Uyo ni talent, abonye imbaraga uko gikora ariko sinyare yiyongera. Kugira ngo nyine ashyira antene kandi karitsiye ikumva radio. Nabonye indi Burundi, ngira ngo ntiyanize primaire, yakoze urugomero rw'amashanyarazi. Nyine hari ibintu bitubyimbyemo, kuko uyu muntu wakuriye mu nka, agakurira ahantu nyine baragira inka gusa, ubwo abantu batunze inka mu mbabarire, ariko ntago muri we harimo impano yuko azakora indege. Aramutse abivuze muri izo nka bamumerera nabi. Nta nubwo ibyo bitekerezo byaza, kuko aho ukuriye niho wumva uzapfira. Yego. Rero hari igihe bibyigana muri wowe, Imana igashaka kubicisha mu nzozi, kuko Rodrigue abikubwiye cyangwa Christian akabikubwira ntiwabyumva. Imana ikabicisha mu nzozi, utazaburana nazo, utazagisha impaka, utazatunga urutoki, utazataramiraho mu bantu. None ikabicisha mu nzozi ikakubwira ngo muri wowe harimo ikintu, harimo ikintu ugomba kukibyaza umusaruro nkazagikuza. Hari n'abandi bantu batamenya bijyanye nuko bakuze. Bakuze nabi, kwisuzugura, bahora babwira amagambo mabi. Ibyo bigatuma bisuzugura bavuga ngo nta mumaro bafite. Ibintu bibarimo ntibisohoke. Yanabyumva kumva ubwoba, akumva nta naho yabijyana. Hano hari ikiganiro cyaje kuri televiziyo y'u Rwanda cyitwa ngo tinyuka urashoboye. Gutinyuka no kugaragaza ibintu bikurimo, ukabibyaza umusaruro ukagutunga, ndetse bigafasha n'abandi bantu bagukikije, yewe n'igihugu ku buryo bashobora kwambuka imipaka. Rero Imana hari igihe ikubwira ngo uko kwisuzugura burya uri umunyamumaro, uri umuntu udasanzwe. Ndaguha urugero kuri Bibiliya, ko ndarondogora koko. Bibiliya itugaragariza umuntu witwa Gideyoni. Gideyoni yari afite insinzi muri we. Insinzi muri we yaranzwe no kutagira ubwoba. Urumva igihugu cyaragoswe, baterwa n'inzara. Abantu bose bakajya bihisha mu muvumo, abandi bakikingirana mu nzu, bamwe bakicwa n'inzara bagapfa. Gideyoni akava mu nzu akajya gusekura ingano mu muvure. Umuvure ntusekurwamo wengerwamo. Ntumbaze icyo yakoreshaga, niba ari ibirenge cyangwa niba ari intoki, ariko akabisekura akabijyana mu nzu, abari mu nzu bakarya, atitaye ku nkota ziri bumwanjame. Imana imubonye ibonamo ubutwari, ahubwo yabuze sapoti naho yabikorera. Uribuka marayika musanga yaramubwiye ngo Gideyoni wa mugabo we, ngo ugirane ubutwari, wa ntwari we Isiraheli ifite, ariko ikaba yari ikihishe. So utwo tuntu wakoze rero twagaragaje ubutwari bwawe. Yakije Isiraheli cy'Abamidiyani. Rero hari igihe Imana ibwira umuntu, kuko inzozi ntago wazigisha impaka, ikakubwira ngo muri wowe Christian, wowe uzaba umuntu udasanzwe. Ejo bundi tukabona nka Christian yubatse umunara we, arawuhimbiye, donc agashaka frequency, agashaka ibintu byose, akawuconnecta na satellite. Twari twicaranye aha, agatinyuka, akabiyumvagamo ibyo bintu ko yatinyuka. Imana ikamuzamura, ikamugeza kure mu buryo budasanzwe. Rero hari inzozi zishobora kubaho, zishobora kukwereka ko muri wowe harimo ikintu yakuremanye Imana, talent izagukiza, ariko kubera ibihe, ubwoba, naho wakuriye, ndetse no kutabyiyumvamo, ukumva nyine uzapfa utyo, ukumva uzapfa muri ubwo buzima. Ariko hari igihe Imana ica mu nzozi ikakubwira ngo hari inzozi ngiye kukwereka, ngiye ubwanjye nta muntu mbajije, ntawe nyuzeho, kuko nturi bumburanye. Izi nzozi zizakwereka ko ugiye kuzakiruka mu muntu ugize gute udasanzwe. Muriro murakoze mushumba. Ikintu cy'Imana ikintu gikomeye cyane. Ejo nari ndimo ndumva ikiganiro cyavugaga ku buryo Bibiliya yatanzeho, inzira Bibiliya yatanzeho kugera ku bukire, ariko icyo Bibiliya yavuze ni ku mpano. Kandi no muri Timoteyo wenda wa mbere ibice 4:14 no handitse ngo ntukirengagize impano iri muri wowe. Yego. Nanone muri Timoteyo wa kabiri 1:6 handitse ngo nicyo gituma mwibutsa kubyutsa impano y'Imana iri muri wowe. Bivuze ngo bidushishikariza gukoresha impano zacu cyane. Nanone mu Roma 12:6 handitse ngo kandi dufite impano zitandukanye
nk'uko ubuntu twahawe bungana. Ibyo byose rero tugaragariza ko impano Imana yaturemanye ari ikintu gikomeye cyane nk'uko mwabitubwiraga. Yego. Ariko nonaha icyo dufite ni kimwe, turashaka kumenya ngo wamenya gute ko ufite izo mpano mbere na mbere. Wenda nyuma tuzareba ukuntu wamenya izo arizo, ariko ubu tugira ngo mutuganize ku nzozi umuntu ashobora kurota cyangwa se yaba yarose akamenya ngo burya mfite impano idasanzwe izangira umuntu ukomeye nubwo ntari mbizi. Niyo mpamvu tunyavuga ngo iki kiganiro cyaza gusiga abantu umuntu wese acyumvishe kigeze umurongo wundi w'ubuzima kimuhereza. Murakoze cyane. Urakoze cyane. Ikintu ndetse kuvuga ku nzozi, hari umuntu ugira ikintu kimubyiga kurenza ibindi. Yajya gucuruza ariko akumva sibyo. Yajya mu bindi akumva sibyo. Yajya kuririmba bati ariko wiganya abandi, ariko ibyawe no gucuruza. Yakaza kubwiriza ariko wamureba ukabona yiganya abandi no mu mutima bikaba birimo. Kubona nyine afite mikrofone akanabyihatamo. Akaba n'igihe abishobora. Akaba n'igihe abishobora. Akaba igihe abishobora ku mutima ukavuga ati wapi kabisa. Nyine hari impano ibikurimo ukabyumva, hari ababyumva bati iyanjye niyi, kandi akayikurikira ikazamubyarira iki? Umusaruro. Kuko impano si ubumenyi, ahubwo dushobora kuyikuza mu bumenyi, tukayikuza mu bijyanye n'ubumenyi, ariko impano ni ikintu kikurimo. Ubumenyi bushepinga impano. Ubu we Rodrigue uzi ibintu wakora bikakubyaza umusaruro, bikakubyarira umusaruro. Ubu Kristo yarabizi, ashobora kubyirengagiza. Yize, afite ibyo yize, ariko yumva ko hari ibintu azi neza mu mutima bibyiga. Wenda akaba yabura support, akaba yabura ibitekerezo, akaba nyine atazi aho yabinyuza. Ariko hari ikintu cya mbere kigaragaza ko ufite impano, ni igihe impano izakubyiga ikakuzonga kweri, ikakubuza umutekano. Kandi abantu benshi bagiye bayikurikira, bagiye bikubita hasi bakongera bakayibyukiraho, bakayikubita hasi bakayibyukiraho, babaye abantu bakomeye. Yego. Iyo ni imwe mu mpamvu ikwereka ko ufite talent ishobora kuzakubeshaho ukaba n'umukire. Icya kabiri ni inzozi Imana ishobora kukwereka, ariyo byo bitaza muri ubwo buryo. Imana ikemera guca mu nzozi. Yego. Kugira ngo uzabe umuntu udasanzwe, uzasiga abandi, cyangwa uzaba icyitegererezo cy'abandi. Erega ku isi isi zandi irangira hari ba role models. Isi zandi irangira ariko bimeze, kandi abo uzarebe ni abagiye barwana intambara bagakurikira impano yabo batitaye ku rusaku rw'ibindi n'ibyo abandi bakoze. Kandi uzarebe abantu bagiye bigana abandi atari ibyabo, bagiye bafeiringa cyane. Kandi umuntu wiganya undi ashobora gutuma n'uwo bari kumwe bafeiringana nawe. Kuko nibimunanira azakomera, azasakuza cyane ati birananiye namwe ntimuzabishobora, agaca intege n'uwo ugiye kubishobora. So hari inzozi Imana yashyizeho. Hari inzozi Imana yashyizeho, muri nyinshi turavugamo nkeya gusa nk'eshatu cyangwa enye nabwo niruka. Hari inzozi Imana yashyizeho zereka umuntu yuko ari umunyamumaro, cyangwa abitse ubutunzi azakoresha bukabyarira benshi birombe, bakubaka inganda, bakaba abantu badasanzwe, bakarira muri we, bakanywera muri we, bakugama muri we, akababera igicucu, akabarinda izuba. Nubwo abona ko nta mumaro afite, hari inzozi Imana yashyizeho zidahusha zikwereka ko uri umunyamumaro kandi uzakirukana abandi. Mu migisha Imana itanga, ntabwo Imana itanga umugisha ukwizingiyeho gusa, irakubwira ngo uzaba umugisha kandi ubere umugisha n'abandi. Hari inzozi Imana yagushyiriyeho, uzumva uziteho, uzitwararike. Yagushyiriyeho ukizirota uzamenye ko Imana yashyize talent, ubuzima buzakugira umuntu ukiri udasanzwe. Erega buri bukire bwa mbere ni mu mutima. Hari karitsiye uvukamo, muri karitsiye iwanyu wari uzi ko hari umuntu iyo ugiye gutangira inzu harimo abafundi 100, bagahita bakurangira umufundi umwe ngo natubaka uriya mufundi wawe, uriya mufundi tukurangiye natubaka inzu yawe undi uzayubaka izanagwa. Uyu mufundi bakaba bamuzi iyo talent. So ujye ubibona. Uriya muntu agupimira inzu akayubaka bakagerekaho n'ibindi, ariko barimo gutaka ya mpano ye. Uyu muntu akabaho kandi abeshejweho n'iki kintu, niyo mpano. Hanyuma dore ibyago agira rero, nuko bamubwira ngo dore havumbutse ibarizo hepfo jya kubaza.
ngo niho harimo amafaranga. agerayo akabaza imbaho akazirunda zikarinda zibora kugeza ubwo imbaho zibora yarabuze umuguzi. Rero hari inzozi ushobora kurota zigakwereka buriho hari impano mu buryo budasanzwe cyane. Ubu hadutse ibintu byitwa aba content creator. Birashyushye cyane n'umuntu utazi kuvuga. Ni nk'abanyamakuru bateye mu Rwanda, ababyize abatarabye no ntago bakira abanyamakuru biswe ngo naba influencer. Ayo data we apfa kuba gusa ashobora kubona kamera wumubaza na mikrofone ariko wamureba nuko uzarota uvumbura ikintu kidasanzwe cyari kihishe. Kuvumbura urabyumva, kuvumbura nyine no kuvumbura ikintu cyari ushobora kurota uri nko kugenda mu nzira wenda nijoro cyangwa uri muragenda ku manywa uri kurota mu nzozi ukumva umutima unakubwiye ngo harimo zahabu, wacukura ukayibona itari iri hejuru, sibyo? Cyangwa ukumva abandi ukabona baciye ku bintu byose, wowe umutima ukakubwira ngo genda upfundure uriya mwanda, donc kiriya kimoteri urasangamo amafaranga menshi. Iteka n'urota uri kuvumbura ibintu ukabona nivuga kuvumbura ibintu wibyitiranya no guhimba ibintu. Kuvumbura twebwe ubundi n'imvugo yakoreshwaga n'abahigi. Abahigi urabazi? Ndabazi. Abahigi bashyiraga imbwa imbere zikajya mu bihuru zikavumba. Nono iyo inyamaswa yabaga yihishe ikavumbuka ikavaho yari ikavumbuka itagaragaraga, nibyo bita kuvumbuka. Kuvumbura rero ni uguhishura ikintu cyari kihishe. Ukabona ikintu cyari kihishe kitabonwe na benshi, wenda banacagaho, nibyo bita kugira gute? Kuvumbura. Mushobora kuzi ko nshobora kuba mfite impano. Nkunda kurota kenshi, hari n'igihe narose ni inyamazi cyane. Ujya sinzi koga, sinjya negera amazi. Ntago ujya woga se? Oya, koga mu mazi menshi natari koga. No kubatizwa byari intambara. Nkunda kurota, nigeze kurota njya mu mazi mu hasi cyane. Nturamo ikintu, mfite ubwoba numva ndi bupfiremo, ariko njyamo hasi cyane ngo nkuramo ibuye rishashagirana cyane. Ntabasha no gukora mu maso ngo ndirebe neza kubyo narifatiraga kuri kugira ngo ritanyica mu maso. Urabivuze mpita mbyibuka. Ibyo rero bisa bityo, wavumbuyemo ikintu nyine urakizana kandi kikugira umumaro. Rero umuntu uzaroteza inzozi azamenye, ntago tuza gutinda kubera umwanya, nazamenye ngo muri we harimo impano cyangwa Imana yamubitsemo ikintu kizamufasha ndetse kikagaragaza. Hano mu Rwanda abantu bagiye bavumbura ibintu, wenda kane kujya muri byinshi, ufatse ibi bintu byabagaho, ibi bintu koko ubu kandi ukabona byarabakijije. Yego. Ukabona nyine barazamutse bageze ku rundi rwego. Ubu nta rugero wa Christian, nta muntu uzabavumbe nk'ibintu ntarwo wirirwa ugenda. Nta nambonye wize ubuganga akabaririmba. Mu Rwanda twagiraga abantu bitwa abasangwa butaka kera. Sibyo? Murabazi hari ukuntu babitaga, nyuma baza kubita abasigajwe inyuma n'amateka, nirinze kuvuga izina ryabo rya mbere. Uyu munsi sinzi ko basigaye babita. Nibo abantu bavumbuye ibintu byanye no kubumba mu ibumba, kubumba inkono, kubumba iki n'amatafari. N'amatafari. Amatafari ariko yaje nyuma, ariko ibintu byo gutekeramo, ibintu nyine by'inkono biri aho twakoreshaga bya Kinyarwanda. Muza abantu bikijije uko bangana. Ni benshi. Ntago bikiri ibyabo, ahubwo byabaye by'abashoramari cyane. Ahantu hose ugeze usanga imitako ibumbye mu ibumba. No barabirenuvera, donc barabigira ibintu by'ibisimu bakabisiga amarangi, ariko byavumbuwe n'abo bantu. Biranahinda cyane. Biriya bijyamo indabo binini birahenda cyane. Babyita amavazi. Ibi rero byatangiye mu mabumba bivumburwa n'abo bantu banaciriritse, baraho wabonaga basuzuguritse. Uyu munsi muza abantu bikijije bitunze abantu kwa rugero rutoya. Izo zari za mbere. Iza kabiri
ni ukurota urimo kuyobora abantu mu mwijima ukabayobora inzira ubereka aho gukandagira batabonaga. Byatuma njya mu gatabo kitwa gatabo k'umugenzi. Hari igihe ubona wenda abantu bakunda kubirota ibi, akaba ari mu bigeragezo, akaba ari mu ntambara, ariko akabona arimo arahungisha abantu kandi akabereka inzira ituma bakira kandi batayibonye. Ubayobora nyine muri izo ntabwo bate aha nimuca aha nimunyura aha nimukati inzira nimugenze gutya. Icyo gihe muri wowe ufite impano izagukizanya n'abandi benshi. Ufite ikintu uzakora kikagukizanya n'abandi bantu benshi. Kuko urimo uyaboyabora kandagira nyura donc uramurabereka gukandagira n'ikizaba no kubereka aho bakirira batabonye. Rero ibyo biragaragaza ko muri wowe urimo uragenda wigira uba ufite mu impano muri wowe Imana igiye kuzavumbura ubutatu zavuga izarizo buryo umuntu wese yamenye yariyo. Iza gatatu ni ukurota Christian yitwa Christian, Rodrigue yitwa Rodrigue, ariko mu nzozi akumva baramuhamagara irindi zina, akumva bamwise irindi zina. Ibyo byo birananditse muri Bibiliya ngo nitugera mu ijuru tuzitwa andi mazina. Rega amazina dufite mu isi nayo imyaka gusa. Nta muntu umubyeyi wakwita izina adafite impamvu. Uso wagira mu ijuru kwitwa Mbanze Ndore. So wagira ngo bakongera kwita ngo Nzaba Ndora. Uyu mubyeyi yakwise avuga ati ndamubyaye ariko nzaba cyangwa mbarimo mbazi. Izina ry'imyaka gusa. Mumbabarira abantu bitwa gutyo, ariko hari amazina umuntu yitwa. Nigeze kujya muri banke mbona umukecuru yabuze uko yigira. Ntabwo yari azi gusoma no kwandika, ariko ari umukecuru w'umusirimu. Imana yazahuye muzahurira mu bana baba hanze. Noneho bamuhereza amafaranga. Urabizi ko bisaba kuzuza karakantu. Yego. Ari abantu bose bari abasirimu kandi bakamucaho. Ubona yagize complex. Noneho arandeba mbona atinyutse araje arambwira ngo mwana wa Nikarame ngo wamfashije. Oya nanawashitse kuba ari kugucaho umukecuru byagenze gute? Ngo ndabona uje kunyegera ngo mbabari ukamfasha. Nise ngufashe iki? Ngo nagize isoni ngo ryo kubwira abantu ngo banyuzirize izina ngo mfite izina riteye ipfuno. Data we. Igihe umaza ngwi ararimbwira reka ne kurivuga wenda abana be batanyumva cyangwa nabamukomokaho, ariko ryari izina uyu musaza niba yari yabaye iki wari mwise. Nyine reba izina rishobora gutuma abantu 20 bagucaho wabuze ubwira ngo nakuzurize. Igihe uzarota izina ryawe batari guhamagara mu nzozi ukabona wakwisa irindi zina, menya neza ko Imana igiye guhishura undi muntu ibindi bintu biri muri wowe bigiye kuguhesha umugisha mu buryo budasanzwe, kandi icyoro cy'Uwiteka kigiye kuba kuri wowe. Izanyuma ni igihe uzarota ugera ahantu ukahatanga ubuzima. Urugero, ushobora kugera ahantu winjiye nkaha wajye kono ukabona umucyo uratse. Hari n'abantu bajya barota barambura ibiganza gutya bakabona mu biganza byabo havuyemo umuriro. Yego. Cyangwa bakabona havuyemo umucyo mu nzozi. Kabye kavuga ati se mama ngiye gupfa se ndikwezwa se. Oya, icyo gihe Imana ikubwira ngo muri wowe mu biganza bya mu maboko yawe ugiye kuvumbukamo umuntu, yagiye kuvumbukamo ibintu bikomeye, impano ihambaye igiye gutuma amateka yawe ahinduka kandi ikagukiza ukaba umuntu udasanzwe. Rero izi mpano Imana nizihishure umenye iyo ariyo, uyikurikire uwo mukiri udasanzwe kandi umuntu uhambaye mu buzima. Ngenze umuntu umwe yarafite talent yo kubaza ibintu byiza. Abantu muri ako gace yaratuyemo bagahururira kuza kumureba. Yabazaga urugi, yabaza igitanda, yabaza intebe. Uza abakiriya yagiraga benshi rwose ari impano ye pe. Ngo buke havumbuka ibindi bintu by'amabuye y'agaciro. Koruta gasegereti. Bya bintu yarari marabita. Kandi ubwo abantu barogiye gucukura amabuye bari kuzaza bagakoresha ibintu bigezweho bakamugurira nawe akabaca amafaranga. Arabita. Aragenda nawe ajya mu mabuye yaguyeyo. Yaragiye iramukubita itapfa. Cyane rwose. Rero impano niba ari yawe
witatona wijajaba ngo uce impande n'impande. Imana igukore ku maso, iyo mpano ishyigikirwe, iyo mpano izamuke, iyo mpano iby'agaciro kandi igukizanye n'abawe. Bizahinduka iby'agaciro kuri wowe, ku gihugu ndetse n'isi muri rusange. Yego. Si byose? Yego rwose. Nawe iyo mpano yawe Imana yakweretse igihe wari ugiye gukura ikintu mu mugezi, ariko mbona impano yawe ari ibi ngibi. Se ko kugenda ugira evolution, kugenda ugira impinduka, so wavamo ukajya hehe koko? Ntago wabivamo ngo ugira ahandi hantu ujya. Rero numva ari uko Imana ibaha umugisha, mwakoze kudukurikira, murakoze. Mushumba murakoze ku kiganiro cyiza. Nekereza ko ubutaha tuzavuga uko umuntu noneho ashobora kwireba akamenya impano ye nyakuri ari yihe. Kandi muri bene handitse ngo impano y'umuntu niyo imugeza imbere y'abakomeye, kandi koko ni ukuri. Rero ndagira ngo mbashimire ku kiganiro cyiza muduhaye, kandi ndatekereza ko abantu ngewe ndetse n'abandi twari dukurikiye twanyuzwe kandi cyaturyoheye. Murakoze. Nani wagiye gatoya amatangazo. Amatangazo hari nuko ni nkasanzwe n'ubundi tugira amateraniro kwa gatatu no ku cyumweru abari saa 9:30 za hano i Kigali. Tukagira amateraniro kwa kane no kwa gatandatu saa 1 za hano mu Rwanda. Ubwo ku bantu bari mu bihugu bigiye bitandukanye batujoininga bera live kuri YouTube yacu ingi n'ubundi yitwa Hebron TV. Haba hariho na link ku bantu bifuza guteranira kuri Zoom, nabo baratujoininga. Ikindi rindi tangazo, ubwo ayo materaniro aba ari amateraniro adasanzwe, arimo imbaraga z'Imana no gukora kudasanzwe, gusengera ibyifuzo abarwayi n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye tugenda tuboneramo. Yego, bateye amatsiko mwazaza mukajoininga mukabona. Irindi tangazo rya nyuma nuko ku bantu mukunda umushumba wacu Pastor Eric mwamufollowinga kuri handle ziwe za Instagram, Facebook na TikTok. Ndumva arizo akoresha amazina ni Pastor Eric. Murakoze cyane.